Reka nkugezeho ubutumwa mfite ku mutima buvuga yuko ugomba kurwana intambara. Abantu benshi muri kino gihe bitotombera intambara n'ibibazo bahura nabyo, ariko nagira ngo nkubwire ngo igihe cyose hariho intambara haba hariho amahirwe. Igihe cyose hariho intambara haba hariho urugi rukinguye. Igihe cyose hariho intambara haba hariho ibyiza bigutegereje. Ikintu cyose kidafite akamaro nta ntambara kigira. Ariko muri ibyo byose nagira ngo nkubwire ngo ntukareke kurwana intambara, kubera kuko mu kurwana intambara harimo ubutsinzi. Hari ibyo dushobora kwigira ku mukozi w'Imana witwa Nehemiya. Nehemiya yari afite ibintu bigera ku munani byamurangaga. Icya mbere, yari afite icyo bita patriotism. Yakundaga igihugu. Somye ku gice cya mbere, umurongo wa mbere kugeza ku wa kane. Igihe yabwiwe amakuru y'iwabo uko hasenyutse n'ukuntu hahiye n'ukuntu habaye amatongo, yaricaye ararira amara iminsi ababaye. Yakundaga iwabo. Umuntu wese ushaka kuzana impinduka, umuntu wese ushaka kugira icyo ahindura, abanza gukunda iwabo. Yakundaga igihugu, ashobora no kucyitangira. Ikintu cya kabiri cyarangaga Nehemiya, yari amasengesho. Ubwo bamubwiye ko iwabo hahiye, hahindutse amatongo, yaricaye arasenga, yatura ibyaha byabo, asaba Imana imbabazi kubw'ubwoko bwabo, arasenga. Si naho honyine, ibwo yahuraga n'ibibazo byinshi bitandukanye, yarasengaga. Wenyine yaravuze ngo igihe babarwanyaga arimo yubaka inkike yarahawe uburenganzira bwo kujya kubaka, yaravuze ngo yabwiye abaturage, abwira abantu biwe bose, afata bamwe bagira abarinzi, aravuga ngo buri muntu wese azaza yubaka afite n'intwaro, afite n'inkota. Ariko yakoraga ibintu bigera kuri bitatu: yarasengaga, agashyiraho abarinzi, akubaka, akanarwana. Ibintu bine. Nta kintu Nehemiya yakoze kitarimo gusenga. Nehemiya yatutswe, Nehemiya yacogojwe, Nehemiya yahinyuwe. Igisubizo cya mbere kwari ugusenga. Ariko gusenga ntikwakuyeho kuba maso, ntikwakuyeho kubaka, ntikwakuyeho kurwana. Wisomye igice cya kane, umurongo wa kane n'umurongo wa gatanu n'umurongo wa cyenda, iyo mirongo yose urasanga Nehemiya yarasenze. Ikigira gatatu cyarangaga Nehemiya kwari ukwizera. Iyo usomye igice cya kane umurongo wa cumi na kane, Bibiliya iravuga ngo ariko muzumva ijwi, aho muzumva ijwi gikondera hose, aba ariho muzajya mutabarira, Imana yacu niyo izaturwanirira. Yari yaravuze ngo yari yashyizeho abantu, abashyiraho n'abantu, arababwira ngo ahantu muzumva umwanzi aturutse, muzavuze ikondera, tuzaza dutabarira aho hantu. Nehemiya yari yizeye Imana, aravuga ngo nubwo bafite abanzi b'i Samariya babarwanyaga, ba Tobiya na ba Geshemu n'Abarabu batandukanye babarwanyaga, yari afite kwizera, avuga ngo Imana izabarwanirira. Ikindi Nehemiya
Nehemiya yari umuntu ufite umwete mwinshi, yagiraga umwete, yagiraga courage, agakora ibintu byose atitaye ku bamuca intege. Hari igihe umuntu abaho ntamenye abantu babereyeho kumuca intege no kumubwira ati ibyo ukora si byo, nabo agahita abivamo. Ariko yaciwe intege zitandukanye, ibihuha, kumunegura, ibintu byose yahuye nabyo, yarahagaze akagira umwete utandukanye n'uwo abanzi babo batekerezaga. Ikindi, yari umukozi, umukozi ukora. Hari igihe umuntu avuga ati njyewe ndi umunyamasengesho, umurimo ntundeba, intambara ntindeba. Ariko ibintu bine byose yabikoreraga icyarimwe, yarasengaga, akarwana, agakora uburinzi, ndetse kurwana, gusenga, gukora uburinzi, ndetse no kubaka. Yubaka inkike, inkike arazisana vuba vuba, mu mezi atandatu arazisoje. Ikindi, yari umuntu uzi gushyira mu bikorwa ibyo yavuze, ibyo kuaplika, kuegizekita, gushyira mu bikorwa. Hari umuntu ushobora kuba kumenya ibintu byinshi, akamenya n'uko bigomba gukorwa, ariko kubiaplika, kubishyira mu bikorwa, imbaraga zo kubishyira mu bikorwa ntazo yari afite. Ikindi, Nehemiya yari umuntu ushikamye mu kuri, utajanwa hirya no hino. Bakoze ibishoboka byose bazana abahanuzi bo kumuyobya bene wabo, ariko Nehemiya ahagarara mu kuri. Hari umunsi yamenye ko abantu bene wabo barimo bagwiza abakene bakabaryaho amafaranga menshi ndetse y'umurengera, bakabaguriza bashaka inguzanyo, bashaka inyungu z'umurengera. Arababwira ngo mwibuke ukuntu twebwe ubwacu twafashe amafaranga yacu twishyurira abandi, tugura bene wacu bari baraguzwe, barabaye imbata, tubishyurira amafaranga. Ahagarara mu kuri, acyaha abantu. Yari umuntu rero uzi gushikama mu kuri, mu butabera, ndetse icya nyuma Nehemiya yazanaga impinduka. Ibyo ni byo byarangaga Nehemiya. Nehemiya yarwanye intambara gute? Nehemiya yahuye n'ibimurwanya by'uburyo bugera kuri butandatu, ariko buri kintu cyose afite uko yagisubizaga. Ijambo rya mbere, intambara ya mbere iba mu buzima, wimenye, umenye n'uko uzayirwana. Intambara ya mbere, mbere y'uko habaho intambara y'amasasu, mbere y'uko habaho intambara y'amabuye, mbere y'uko habaho intambara yindi iyo ari yo yose, intambara ya mbere urwana nayo ni agasuzuguro. Ikintu cya mbere Nehemiya yarwanyije ni agasuzuguro, icyo bita mu Gifaransa kuridikiriza. Ridikirize umuntu ni ukumubwira ridikiri, ukamubwirize. Nehemiya, abanzi babo bumvise ko Nehemiya yaje kubaka kandi yatangiye kubaka, baravuze ngo se ngo ziriya mbwa z'Abayuda, ziriya mbwa, niko bavuze, imbwa z'Abayuda ziragira ibiki? Ngo harya ngo zirimo zurubaka inkike, ngo harya ngo bazubaka inkike. Umwe aravuga ati biriya ngo barimo bubaka mubona, aravuga ngo hale ngo n'inguzu ngo zabihagararaho bikagwa. Abantu benshi iyo basuzuguwe, harya basuzuguwe n'ahantu bashizwe, nabo bahita bahishira. Hari umuntu uza akagushakira nimero, akagushakira size, akagushakira nimero agomba kugushyiramo, akagushakira box, akagushakira ka boîte, akavuga ngo wewe ntugomba kurenga, wewe ahawe na uzaba uyu,
uzaba umukozi wanjye, uzaba munsi yanjye, nzagukoresha, ntushobora kujya. Mbese akakubera nk'Imana, akakujya hejuru, akavuga ati we uri munsi yanjye. Abo duhura nabo mu buzima, muri famiye, mu miryango, mu gihugu, ahantu henshi, umuntu ugushyira akugenera nimero ugomba kubamo, ubuzima ugomba kubamo, n'abantu benshi bagahita babyemera, bavuga ngo uyu muntu azahora nduta, azahora ari munsi andi munsi yiwe, nzahora mwita bose, nzahora mwita databuja, nzahora mwita uyu n'uyu n'uyu. Kwemera agasuzuguro. Abantu benshi bemeye agasuzuguro kandi bagaturijemo, barakemeye cyane. Akavuga ati naho niko Imana yabigenje, kumbe niwe wenyine. Bamwisibwa, bamwita ibintu byinshi, ariko Bibiliya iratubwira ngo Nehemiya yaravuze ngo Imana nyirijuru nizatubashisha. Nicyo gituma twebwe abagaragu bayo duhaguruka tukubaka, ariko mwebwe nta mugabane, nta buryo, nta rwibutso mufite muri Yerusalemu. Imana niyo ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Imana niyo izawira ishobora kukugeza. Nta muntu ugomba kugushyiriraho limiti ngo ni ukubera afite amafaranga kurusha amafaranga. Amafaranga ntabwo yayamazeyo ahaba. N'inzira ziyabonamo sibuzigira, sibuzirema. Imana ifite inzira nyinshi zo kugira ngo igukure ahantu uri kugeza ahandi. Wikwemera kuba size up, kuba belittled, kugirwa agatebo ngo yorifu. Abantu benshi basuzugura abandi kubera ubukene, basuzugura abandi kubera babarusha amafaranga, babarusha amashuri, nabo agahita yemera ati ndi umukene ndarusha. Ariko si Imana irimo iravuga iki? Igisubizo Nehemiya yatanze kuri Tobiya na Geshemu n'abanzi babo ni ukugira icyizere, confidence, confiance ye akayishyira mu Mana. Twebwe Imana niyo izadushoboza, twebwe Imana niyo izatuma twubaka, twebwe n'Imana ni mu Mana dutegeye, twishingikije. Ntabwo ushobora kwemera umuntu undi mita. Hari umuntu uza akakurimita akakubwira ngo wowe uzagarukira hariya, wowe uzagarukira muri iki gihugu, wowe uzagarukira muri iri rejo, njyewe ndi uwiriya hejuru uri munsi yanjye. Kubera iki? Ni umuntu nanjye ndi undi, afite ubwenge nanjye ndabufite, aratekereza nanjye ndatekereza. Icya kabiri, twese data bujo ni umwe nima, kandi iyo ma ifite icyo yavuzeho, ntacyo azi. Ntabwo nakwemera kuba gushyirwa mu nimero, mu namba y'umuntu wariho ngenge kurwanya agasuzuguro. Ni ukwiringira Imana, ni ugushyira icyizere cyawe mu Mana, bijya Imana yakuvuzeho akaba ari byo ushyiraho imbaraga. Icya kabiri, aba bantu babonye Nehemiya atitaye ku gasuzuguro kabo, umwe agira umujinya ndetse baravuga ngo barahihigwa cyane, baravuga ngo tugiye kumurwanya. Hirya y'agasuzuguro hazaho intambara. Niho Nehemiya nawe yavuze ngo nimba ari intambara ndabasubirisha ibintu bine, ndasenga Imana nirindiye, shyiraho abarinzi bo kubarinda babagwanyiriza, ikindi ngwane nubake. Noneho Nehemiya ngo akaza umurego. Iyo abantu bakurwanya mu iterambere ryawe, bakurwanya mu byo ushaka kugeraho, kugira ngo ubaneshe, ugomba kudubura ugana tripla, ukanakora inshuro zirenze icumi izo za bindi wakora, ukabikora cyane. Ngo yagize umwete wo gukora cyane, yabasubije gusa bamubwira amajambo ngo hari igihe bamwandikiye urwandiko baramubwira ngo ntiyaze bahurire mu kibaya, arababwira ngo
simfite umwanya wo gutusa ndakora umurimo munini cyane sinaza kuba guhorana ngwino nyabona ne Bibiliya dukorera mu kibaya cya on arabwira ngo simfite umwanya wo gupfusha I don't have time to waste hari igihe abakurwanya bashaka kugutakariza mu mwanya hari ibikurwanya bikaza hari igihe bikubwira ati ngwino duhurire ahantu dukomeze tuvuga usama blague ibintu bidashinga nagira ngo nkubwire ngo respond to them with hard work kora cyane senga cyane kandi urwane intambara kuko nutarwana ntagutsinda guhara ntiwagendera mu gutsinzi ntiwagenda mu iterambere utarwana intambara utanesha ibikugerageza icya gatatu bakoze icyo bita ubugambanyi baramugambanira baravuga ngo reka tumubeshe ibihuha baravuga ngo amakuru yarasakaye hose ngo yuko aje kurwanya umwami wamwemereye wamuhaye uruhusa kuza kubaka igiti Nehemiya kubera kuko yarazi Imana yarababwira ngo ibyo bihuha nimwe mwabihimbye mwenyine mwebwe nimwe mwahimbye ibyo bihuha bibahekeremo arababwira ahubwo ati nta kindi ni ugusenga Imana igisubizo kimwe ugomba guhabanza nabo no kwitandukanya nabo burundu tumubwire naho n'ibyo muhuriramo tumubwire n'ibyo musangira kuko hari igihe ngo bagiye ngo batanga ruswa ku bahanuzi bari mu ruhande rwa Nehemiya babaha amafaranga ngo baramubesha ngo aze ngo bahurire ngo aje kuryama mu rusengero kuko ngo baraje kumwica arababwira ngo umugabo nkaje umugabo umeze nkaje wari wigira ahunga akajya kuryama mu rusengero ngo bashakaga yuko bamukoresha icyaha kugira ngo aboneke icyaha Imana imuve ariko Nehemiya arababwira ngo nta mugabo umeze nkawe uzi uhunga ntabwo naho umpunge gute Satani afite strategi nyinshi n'abantu bafite amastrategi nyinshi ariko witandukanye n'abanzi bawe ntimugire ibyo muhuriraho barashaka ngo bihuze nawe bagukoreshe n'ibyaha nurangiza ngo ubigwemo ariko icyo ugomba kubasubirisha ni ukuba maso no gusenga no kwitandukanya nabo ikindi yahuye nacyo ngiye gusoza ni ugucibwa intege nabo bari kumwe n'inshuti ze baraje baramubwira ati huzuye ibishyimbo byinshi huzuye imyanda myinshi ntituzashobora aravuga ubwo ni ubusa icyo yabasubirishije ni ugushikama abantu benshi baza kuguca intege nabo babona ucitse intege nabo bagacika intege ariko iyo abantu babonye bakakubwira ngo ibindi bishoboka bakakubona urahagaze ukavuga ngo ibi bizashoboka ndetse bavuga ukabishyira mu bikorwa bakabona baza bahindura imvu gushikama no kugira umwete mu byo ukora mu zubamo utitaye hari abantu bakureba ko baba ariko noneho ibindi bikubaho wagiye ukamera nk'abandi mbere nk'abandi sinavutse nk'abandi ndi fotokopi yanjye ngomba gukora ibyo Imana yampamagariye ngomba kuba njye ngomba gukora ibitandukanye ntabwo ngomba kugenda mu ndege hari abantu babaye abakopisti bazi gukopera ariyo gusa ibyo abana bakora akaba ari byo akora ntazi icyo Imana yamuhaye n'icyo Imana yamuhamagariye icyo agomba gukora Nehemiya yaravuze ngo singomba kumera nk'abantu ngomba kugira umwete mucyo nahagurukiye nasengeye ngomba gukora icya nyuma yahuye n'abantu nk'uko twabivuze bene wabo bafite ubusambo muri iyo nyubako mubaka inkike yahuye n'abantu bafite ubusambo bwinshi bashaka kurya bene wabo no kubarangiza no kubagirira nabi ariko icyo yabakoreye igisubizo yabahaye yarababwiye ngo mundebere kwitanga igitambo cyanjye nitanze mukigireho murebe ukuntu nafashe ibyanjye nishurira bene wacu babaye iminyago babakura mu madeni none nimboho none mwebwe ko murajya bene wacu ndagira ngo nkubwire ngo mu buzima bwacu tuzahura n'ibibazo by'agasuzuguro ibibazo byo kuduca intege ibibazo z'ubusambo z'intambara z'umujinya kugambanirwa gucibwa intege ariko muri byose
ntugacike intege, uzashyira icyizere cyawe mu Mana, ukore icyo ushinzwe gukora kandi ugikorane mwete. Ntukemerere umuntu n'umwe ugushyira ahantu. Hari igihe umuntu ahita agira ngo arakuzi, akuzi de A a Z, azi amashuri yawe, azi umutungo wawe, azi ibintu byose, akagira ngo arakuzi, kumbe arimo aribeshya. Ubushobozi bwanjye mfite bw'ibyo nshobora gukora nanjye simbuzi, ariko burarenze uko mbuzi. Imana niyo ibuzi ibyo nshobora kugeraho, Imana niyo ibizi. Niyo mpamvu undi muntu utaba muri njye kandi tutakuranye, hari n'umuntu uza akagira akakumenyera mutariganye, mutarabaye inshuti, mutarabanye, ntaho akuzi na hamwe, akavuga ngo ngushoboye iki, iki nicyo ushoboye, nicyo nshoboye. Umuntu ukora akakubwira ngo wowe ushoboye iki, ikintu kimwe, iki nicyo ushoboye, wewe ntushobora kugira gutya, icyo ushoboye ni iki, niyo mpano, niko twebwe tubona. Wewe nkandi tukemera agasuzuguro no kuba sayiza gushirwa mu nimero Imana itagushyira, ahubwo shyira icyizere cyawe mu Mana, urwane intambara kandi wishimire n'intambara nazo zirwane, kuko mu ntambara niho havamo intwari, akavamo n'ubutsinzi. Ntabwo ushobora kubona diplome utize, utakoze ibizamini. Ntabwo ushobora kugendera mu ntsinzi utarwaye. Ntabwo ushobora kuba igihangange utarasinze ibigeragezo. Ntabwo ushobora kuba umuneshi utarahuye n'intambara. Mu ntambara harimo ibyiza. Imana ibahe umugisha. Amen.